Inshuti z'ikiganiro ntayorwa, ikiganiro kigaruka ku ngingo zitandukanye z'ubuzima, turabaramukije. Mu kiganiro cy'uyu munsi tukaba tugiye kugaruka ku nkuru iri mu kuzenguruka mu bitangazamakuru bitandukanye, birimo ibitangazamakuru cyane cyane byo muri Amerika n'ibindi ku rwego rw'isi, aho bavuga yuko umukandida wari uri guharanira kuzayobora Amerika mu myaka 5 iri imbere guhera mu mwaka utaha, yahagaritse urwo rugendo, akavuga yuko abihagaritse byo kwiyamamariza gukomeza kuba umukandida ari we nyakubahwa Joe Biden, ari nawe wari uri umukuru w'igihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine. Ubu ngubu akaba urwo rugendo yararuhagaritse kuva ku cyumweru, akavuga akamenyesha abanyamerika bose yuko abihagaritse. Ibyo bikaba binyuranye n'uko bari bamaze iminsi babimusaba, ari abajyanama be, ari abaterankunga be, bari bamaze iminsi babimusaba bahereye ku bibazo by'ubuzima yakomezaga kugaragaza. Muri kino kiganiro rero tukaba twibanda cyane, uko musanzwe mubizi ni ikiganiro cy'ubuzima, turagaruka ku buzima, ku bibazo by'ubuzima yagiye agaragaza, akaba ari nabyo byihishe inyuma cyane cyane ku iyegura rye, nubwo wenda baba bafite izindi mpamvu, ariko twebwe turagaruka cyane cyane ku bijyanye n'ubuzima. Ukomeze ugikurikire rero kino kiganiro kugera kirangiye, wiyumvire nyine impamvu z'ubuzima zateye Joe Biden guhagarika runo rugendo rwo kwiyamamaza no guharanira kuba umukandida uzayobora Amerika mu myaka 5 iri imbere. Ubundi rero Joe Biden mu kigero yaragezemo ni ikigero cy'imyaka 81. Ni imyaka myinshi ugereranyije n'abandi baperezida babayeho, kandi no mu rwego rw'ubuzima imyaka 81 iyo ugize amahirwe ukayigeraho, ni imyaka uba ugaragaza intege nkeya, ibice byinshi by'umubiri biba byaratangiye kugaragaza yuko binaniwe, wagira n'ibyago ukagira indwara ziri chronique. Joe Biden rero nawe yagaragaje yuko izi ntege nkeya azifite, ku buryo banaketse cyane cyane yuko yaba afite zimwe mu ndwara twagiye tugarukaho, nk'indwara ya Parkinson cyangwa se indwara ya Alzheimer. Ariko ubuyobozi bwa Amerika bwagaragaje yuko iki cyaba ari igihuha, buhakana ayo makuru ko yaba afite indwara ya Parkinson. Ariko abanyamakuru batandukanye ndetse n'abaturage bagiye bibonera yuko hari igihe uyu muyobozi yagiye agwa akikubita hasi, akabura ekilibre, yagenda ukabona ni nkaho atazi aho ajya. Ibi ni ibimenyetso byagiye bigaragara, twanagarutseho ku ndwara ya Parkinson. Ikindi kimenyetso cyamugaragayeho ni uko yagiye yibagirwa amagambo amwe n'amwe. Ibi ni ibimenyetso bigaragaza nyine ku bantu batangiye kurwara indwara degenerative du cerveau, hahandi ubwonko bumaze gusaza, bumaze gucika intege, bumaze kugaragaza ibimenyetso nyine yuko bushaje, bunaniwe. Iki ni ikimenyetso aho umuntu ashobora kubura amagambo akoresha ashatse kuvuga ikintu runaka, cyangwa se akayitiranya, yajya kuvuga ikintu kimwe akavuga ikindi. Ibi ngibi na Joe Biden yagiye abigaragaza mu mbwirwaruhame nyinshi yagiye akora. Nk'urugero, yagiye akoresha nyine kino kibazo, yagiye agaragaraho kino kibazo bita lapsus. Ni ikibazo cy'ururimi, aho ushobora gukoresha ijambo wenda wibeshye, ariko cyangwa se mu rwego rw'indwara ugasanga ukoresheje irindi. Nk'urugero, hari igihe yari agiye kwakira umuyobozi w'igihugu, amwitiranya n'uwundi bahanganye, mu rwego rwo kugira ngo ahamagare Vladimir, ahamagara ahubwo Putin, kandi ni abayobozi babiri bahanganye, ku buryo umuyobozi Vladimir yabonye yuko
byaba ari nko kutamuha agaciro cyangwa iki. Urumva ko icyo ngicyo ni ikibazo kiba gikomeye gishobora kwangiza imigenderanire n'imibanire y'ibihugu byombi. Kandi Amerika ni igihugu gikomeye, isi yose ibireba, gikunda kwifashishwa mu bijyanye no gusaba inkunga cyangwa se n'ubufasha bundi butandukanye. Ubuyobozi bwa gisirikare bwa Amerika bukaba bukomeye cyane ku buryo bukunda kohereza ingabo mu bihugu byinshi bifite intambara. Iyo rero umuyobozi w'icyo gihugu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine aba agomba kugaragaza ko afite ubushobozi nyine bwo gufata ibyemezo bimwe na bimwe bikomeye mu rwego rwo gukemura ibibazo bimwe na bimwe no mu mibanire y'ibihugu bimwe na bimwe. Abari bafite rero impungenge bakaba barafite impungenge ko atazabasha nyine kuzuza izo nshingano zo guhagararira igihugu gikomeye nyine nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuba rero Joe Biden yaragiye agwa akagaragaza kwitiranya amagambo, akageza n'aho yitiranya abayobozi b'ibihugu, akageza n'aho agaragaraho izindi ndwara, kuko yakunze kugaragazaho indwara z'umutwe, intege nkeya se, giripe, mu minsi ishizeho yanarwaye korona irimo yarongera iragaruka irazenguruka ahantu henshi, by'umwihariko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye igaruka. N'uyu munsi rero Joe Biden yagaragayeho yuko iyo ndwara yayirwaye. Ibyo byagiye bihangayikisha abamushyigikiye, abamutera inkunga, bamwe na bamwe bagize ishyaka rye ry'abademokarate. Bamwe bamugira inama nyine yo kuba yahagarika ibyo bikorwa byo kwiyamamaza, noneho akivuza ahubwo akita ku buzima bwe ku buryo bw'umwihariko. Joe Biden rero ibyo byose wenda yakomeje yumva ibyo bitekerezo bamugezaho na presiyo n'abari bahanganye nawe barimo nka Donald Trump, wakomezaga kubigarukaho mu mbwirwaruhame amushyira hasi rwose ngo arashaje, ngo dore ngo yaguye, ngo dore ibintu byose akabyuriraho mu kumushyira hasi. Ibyo byose wenda yafashe umwanya n'umuryango we babyigaho, bafata icyemezo y'uko urugendo rwo kwiyamamaza no gushaka kuba umukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaruhagarika urwo rugendo. Nuko ku cyumweru nyine afata icyemezo abimenyesha imbaga y'Abanyamerika ko abihagaritse, ahubwo agiye gufata intege nke ze zisigaye akazikoresha mu kuyobora Amerika kugeza igihe manda ye izarangirira mu kwezi kwa mbere. Ni ubutwari bwo gushimwa nabwo, kwemera yuko hari ibintu bimwe na bimwe umuntu adashoboye, ahubwo agashyira imbaraga mu bintu, mu buyobozi ashinzwe bw'iki gihe, kuko kwiyamamaza, ibikorwa byo kwiyamamaza nabyo ubwabyo bitwara imbaraga, bisaba ingendo, noneho zikiyongera kuri za nshingano z'umukuru w'igihugu. Nuko basanga ni ibintu byamunaniza cyane, yari amaze rwose kugaragaza yuko ananiwe. Hari kenshi yagiye agaragara agwa, ubundi akavanga amagambo, ubundi akitiranya abantu, ubundi yaba arimo kuvuga imbwirwaruhame nyine ukumva aracecetse, interuro ntazirangize. Ibyo ni ibibazo biranga abantu bamaze kugira ibibazo by'ubwonko, bimaze kunanirwa, birimo maladi degenerative du cerveau, nubwo byagiye bihakanwa na Maison Blanche. Hari n'abanyamakuru bavuze yuko bigeze kubona umuganga ushinzwe indwara zo mu mutwe za Parkinson yinjiye muri
Maison Blanche inshuro ebyiri, bakabiheraho nyine bemeza yuko aricyo kibazo yari agiye gukurikirana kuri perezida wa Amerika. Nyamara Maison Blanche yabihakanye, kugeza iki gihe ntabwo bizi neza yuko yaba afite ibyo bibazo, ariko twahereye ku bimenyetso yagiye agaragaza, bigaragaza nyine ko umuntu akuze, byonyine imyaka 81 ikaba ari imyaka abantu baba bakeneye kuruhuka no kwitabwaho ku buryo bw'umwihariko. Ndagushimira wowe wakurikiye kino kiganiro, nkaguha ikaze ku rubuga rwacu, nkagushishikariza gukomeza kureba ibiganiro byacu, aho tuzajya dukomeza kukugezaho amakuru yakugirira akamaro muri rusange. Ndagukangurira kureba ibiganiro bijyanye n'ino ndwara ya Parkinson ikekwa yuko uno mukuru w'igihugu yaba arwaye, indwara ya Alzheimer, n'indwara zibasira ubwonko bw'umuntu umaze gucika intege. Ndagushimiye rero, ugire amahoro. Njye wagutegura kino kiganiro ni Celine, urubuga ni ntayo. Mugire amahoro.